kuba ayari generation ya moto. Ne urakoze nkuko bivuze ni match itoroshye ni ekipe ikomeye. Ifite amazina akomeye. Ariko nkuko bimaze kugaragara umupira usa nkaho wabaye umwe nago amazina nago agikora cyane. Kandi nkuko bivuze generation dufite ubu ngubu abantu bafite imbaraga. So ntekereza yuko nibyo ni match zabikomeye. Ariko tuzagenda ejo tugiye gushaka resulta ari positive kandi ntekereza yuko na groupe dufite n'uburyo tumaze iminsi tumeze nize yuko bizagenda neza inshallah. Sinabona yuko muri kuri aba bakwishimiye ndetse n'abagenzi bawe. Ariko ngiye icyo ushaka hari n'ikintu ubwira abanyarwanda kuko ejo muzahora n'ikipe ikomeye twese turabizi ku hantu mpuzamahanga no kwa Afurika. Ariko ntabwo kuyitsinda ntabwo aho bidashoboka kuko ntagaruka mbere yabitsinjwe i Kigali cyangwa se u Rwanda wabatsinda amakipe akomeye. Ariko ikintu ubwira abanyarwanda kapiteni wabizeza kugira ngo byibuze ejo bazaba bari muri stade wabasezeranya wabatera akanyabugabo kugira ngo baze kureba Amavubi baze kubafana nka mesaje iremereye uhereza abanyarwanda ku mukino ku munsi w'ejo kugira ngo byibuze ejo tuzabonezeze bitanu twese n'abanyarwanda twifuza. Urakoze. Mbere na mbere ndagushimira ku magambo navuga meza umbwiye ni byiza urakoze. Naho icyo nabwira abanyarwanda ejo tuzatanga 120-150% ku ijana kuko tutanze munsi iyo mibare nkubwiye byatugora. So icyo nabasaba ni ukuzaza kudushyigikira ari benshi kuko nabyo bizadufasha. Turabizi ko tugiye gukina na ekipe ikomeye. So turabakeneye ko baza kandi ntabwo bazasubira mu rugo na regret kuko tuzaba twatanze ibishoboka byose. Resulta izaza tuzayakira, dushobora gutsinda, dushobora gutsindwa, dushobora kunganya, ariko icyo nshobora kubashoringa ni uko tuzatanga ibyo dufite byose muri match ejo. Urakoze. Avuga ko icya mbere ubundi abari iby'umutoza kuko akenshi usanga ari byo biri important by'umutoza yatubwiye tugomba gukora. So ibyo ngibyo avuga yuko turi kuri phase ya nyuma, dufite phase ya nyuma mu kanya. Ariko navuga yuko tubyumva iby'umutoza ashaka ko dukora. Ariko ku byerekeye abakinnyi ni motivation. Ntekereza yuko ugiye gukina Nigeria ntabwo ukeneye umuntu wa motivation already. Kuba ugiye gukina Nigeria ugomba kuba ufite motivation. Sinzi igihe wagira motivation yo gukina utagiye gukina n'ikipe ikomeye. Uri umukinnyi ukina umupira ugiye gukina n'ikipe ikomeye, motivation ni automatique. So navuga yuko turaganira nk'abakinnyi ariko mu by'ukuri izi ni match umuntu aba afite motivation ibigomba kuba ihari. So turaganira ni bisanzwe ariko ndabizi neza yuko ejo buri mukinnyi nkuko nabivuze azatanga ibyo afite byose kugira ngo na stade nshya tuyitahe neza. Ni ukuvuga ngo iyo nayo ni motivasiyo. Uvuga ngo ugiye gukina muri stade match ya mbere mu rugo, iyo nayo ni indi motivasiyo. Navuga yuko nayo yiyongeraho kuko ntabwo wakwifuza gutsindwa
abona stade ni nziza ibintu byose ni byiza sonekereza yo kugira ngo umuntu abishimangire anashimira na n'umuyobozi akuru wacu y'igihugu wayiduhaye akeza yuko match ya mbere tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo byibuze resista ibe nziza ndumva ari byo ngibyo abanyarwanda basa naho batangiye kwizera ko shampiyona ifite ikipe y'igihugu noneho ikomeye nyuma yaho yabaye kampiyoni yo gushaka igikombe cy'isi byagiye aho bigeze uwari sawa ndetse no kuntu hatangiye kampiyoni y'igikombe cya afurika nka kapiteni ndetse ukaba n'umukinnyi umaze igihe muri nasiyonari ukoranye n'abatoza batandukanye b'ikipe y'igihugu abanyarwanda babirebera hanze muri make mu ikipe y'igihugu hahindutse ikipe tubona muri ikipe isa nkaho urakoze navuga yuko abantu bagenda wenda bisobanukirwa ariko wenda bagenda banakina ahantu hagiye hatandukanye bibahereza experience n'imyaka abenshi turimo isa nkaho ari imwe kandi navuga yuko ariyo myaka usanzwe umukinnyi aba amaze gusa nkaho amaze kugira experience navuga yuko rero byahuriranye n'iki gihe kandi biri muri bimwe nabyo navuga ngo biri kudufasha ndumva nta kindi kintu gikomeye navuga cyaba cyarahindutse usibye ibyo ngibyo of course n'amatakitike y'abatoza agenda atandukana ariko igihe ko in general ari ibyo ngibyo nari mvuze navuga yuko normally umukinnyi wese aba yifuza gukina muri stade irimo abafana abyibuka muri corona igihe abantu bakinaga atari abafana ku nzu byari bitameze neza so ntekereza ko ari boost especially uri gukinira mu rugo wenda uri gukinira hanze ari opponent fans wenda ushobora kuvuga ko ari pressure but navuga yuko mu rugo ni boost nziza niyo mpamvu nabikomojeho mbasaba yuko ejo bazaza bakadushyigikira ntekereza yuko ni boost ku bakinnyi ntabwo ari pressure